Gushushanya ihene kera ikavamo imbwa. Imbwa Urumva wa ninde? mugabo we? Imbwa ninde? Imbwa ninde? Imbwa ninde? Ubu ngubu umukaritasi arahari mu rugo, umwe aroza akarenge. Ubu uyu murima wose ngo nzawimarana n'umuhungu we. Uretse ndaza kugenda, umva, ndaza guhingurana ariya mavubi andebera impuku. Noneho impuku nazo zaragowe. Ubu si impuku icukura nk'aha hantu nta n'ikintu kirimo, ubu harimo imyaka, byagenda bite? Umva, arahagaramye mu rugo n'umuhungu, ariko baraza kumbona barabeshya. Sha, ubundi uwanabugeze aho ngaho ra, undi aka ntikabaye umubyizi w'ikigoroba, si mucyure se ubu? Ko nshaka ibi naba nanabiretse burya. Kuko nanjye aka ari agafumbire, aho mushuti wanjye urutoki rwe rwararimbutse ntakatumuhaye, ariko Papa Habima, wiriwe neza? Ah. Wiriwe, Papa Habima. Komera cyane, Sipiriya. Ah, amahoro, amahoro. Komera, komera cyane. Ah, yewe, ubuhingi bumere nabi pe. Ntabwo umereye nabi se sha wa muntu, akagongo sikagiye gutunukiramo jyenyine kandi nitwa ngo ni umuntu wabyaye. Ejo bundi rwose n'ibigori, ejo bundi akavura nigatonya. Sha Sipiriyane se sha wa muntu we, komera ariko. Ya, wiriwe, wiriwe. Yewe we. Nanjye ubu mvuye guharurira za nsina zanjye. Ariko neza neza harumye, ivumbi riri gutumuka pe. Aho se wowe ninde wakubwiye se ko baharurira mu zuba? Agira ngo imvura nigwa izagere mu mizi, mbone uko mpita nusasira neza. Aba nawe sha, naho jyewe si Habimana wanjye, si uw'iwanjye. Ubu bogeje akarenge baratembera ngo ni amasaha y'ikigoroba, ngo nta kintu bakora. Mu gihe jyewe dore imyate yaje mu ntoki ngo Ariko se bariya bo bahora batembera neza neza nta no kugira ngo baruhuke, bagume no mu rugo. Madamu wanjye se niwe wabonye uko naba ameze, wajya ni umuzungu. Ah, nawe yewe nta kundi byagenda. None se Papa Habima, ko mbona turiya tuntu kambera agafumbire kuri za nsina zanjye nkadusasiza, buriya nta kuntu wazatuma ejo nkaza nkatuyora nkajya kwisasiriza insina zanjye? Sha, buriya rero sha, buriya mama Habimana asigaye anyoboje inkoni y'icyuma, yansaba ko mbanza nkatumusaba kuko ntabwo byoroshye. Aho Sipiriya, ntakubeshye rwose, wagira ndebaga mu mutima. Mu kanya kashize nari ndi kuvuga nti urutoki rwa nanyuzeho nsanga rwararimbutse, kuvuga nti tuno twatsi twakugirira umumaro. Rwari rugiye, nuko nyine ndimo ndarukorera, wenda imvura iguye rwagaruka. Naho se nareba nkaguha wenda icya kabiri, nanjye nkagira utwo nsigarana tumbera agafumbire hano kure. Kugira ngo se ntiwaba ukoze, nibura niyo twasasira ebyiri ziba zibaye. Ngaho reka ndeke rero gusiga ngo wenda nsige nkurumbije. Ngaho sigara ugerageza, njyewe ndi kwerekeza hakurya ahangaha hari umusaza wari wanyemereye ko ndahaca akansogongeza, we ngo yavunuye, ariko naho urahugukira waza kuncaho, ni ku nzira hano handi hari agashyamba. Ariko buretse none ko nakubabwiye ko wamenyera amakuru. Ako gahungu bita ka Eric ngo kagasirimu. Ako kavuna muheto, ejo bundi hari umwana nabwiye ngo akampigiye ntaransubiza, ariko aho azampera igisubizo nzagutungira agatoki ntingaka, ntabwo tuzayoberwa amakuru. Kuri uyu musozi uyu amakuru yayobekana. Dore uwo muvuna muheto sha. Aho tuzayayoberwa. Ari kuneshereza umutwe urugo, kandi ni ukuvuga ngo urabizi neza ko urugo rwacu ari ibintu byatuvunnye. Ako kavuna muheto turagateza ribu, hari ukuntu azabigenza, reka turebe. Nk'utwo dusore bari bakwiye kuduhana. Njye ndimo ndihiringa, mfashe neza urugo rwanjye, gatangiye gutesha umugore wanjye umutwe. Abo basenya abo ngabo biyoreye turabitaho, naho sigara ukora reka. Habima, waramutse ute sera? Naramutse ndetse ntabwo ukunda kuko naramutse. Hase kugira ngo umushiha wowe. Umushiha? Njye nta mushiha mfite. Mbese umushiha simuterwa nawe. Njye nakugize nte? Ubuye amasaha ni sangahe? Nta saha nambaye, ahubwo nta nijoro. Se buriya ni nijoro cyane, ahubwo ubanza ari na mukanya kashize ko numvaga ari bukeye. Ahubwo ni ukuvuga ngo nawe na munywanyi wanjye gutya nawe yari avuye ku isambu, wana ndareba ureba gutya ndi mu isambu, mva ntahingutse hirya gatoya, arambwira ngo nimuwe kwa twa twatsi turimo. Burya ni nawe nanajyanye kungura agacupa, amafaranga najyanye se sinayagaruye, sinayashyize hariya. Ko nawe nabonye wa mugabo, ko nawe unaniranye, ko nawe nabonye ari imbere y'igitanda. Imbere y'igitanda se naho abandi babika, ukayamereza se ko nari nayaguhaye. Ahubwo nje kumuhereza kwa turiya twatsi turi hari ahantu ndimo ndahinga. Nari ngiye nyine kuba urutoki rwe rwararimbutse, ntawe nta gatama aheruka. Ubwo rero nari namubwiye ko namuhereza kwa bya byatsi byo biri aho namaze guhinga, akajya gufumbira urutoki rwe nta kibazo. Rwararimbutse se iyo hezemo igitoki arakugaburira, hari ubwo agaburira Habimana wacu, bigenda bite? Ase wa mugabo usibye kudatekereza utanagira n'ubwenge, uyobeye ko hariya iriya sambu tuyifatanyije jye nawe, ibintu birimo byose tuyifatanyije. Nta n'isoni. Tutayifatanya se uri umugore wanjye, nyine turabifatanyije. None kuki wifata ukajya kumwemerera ubwatsi, twebwe nta fumbire dukeneye? Kwajya uriko kugira umutima mubi wowe. Ntacyo mbabarira, jya ugabanya ariko. Uzajya wiru nose uhinga ahatazagira ifumbire. Reba ubwa mbere twarahinze ibishyimbo birapfa. Ako wibuka ko ari inshuti yanjye? Kuba ari inshuti yawe ntago mbyumva, sinanabyemera. Umva nkubwire, uzibeshye unabutange noneho. Nshimira hano mu mugongo, nshimira. Nkushimira se nkushimira ibiki? Igireho sha wigumya kuntera iyo nunze yawe. Izo stress. Ubwo ni ibiheri wavanye wiriwe mu kabari. Wese ko utabirwaye turarana. Njye mbirwara. Ahubwo umva, ni ukuvuga ngo Cyprien buriya bwatsi namwemereye, kandi urabizi ni umuvandimwe, ni inshuti yanjye magara kuva mu busore. Ntabwo rero nshobora kuba namubwira ati ndaza kukubaza, ibaze naramuka yumvise ari we wabihakanye. Wese ntimuziranye, si inshuti yawe, si inshuti y'urugo rwacu. Turaziranye, ariko nkubwire wa mugabo we, hari ibidasangirwa. Witonde. Nyine dukeneye ifumbire nibyo, ariko urabona amazina bimaze guhinga uruhande rumwe, nagira muhereze buriya bwatsi bwa hariya, natwe tuzasasize buriya bwa hariya ntari nagera. Ndakubujije, mbabarira, ndakubujije. Nimba wumva kunyubaha, twashakanye dukundana, urabizi ndagukunda, n'ibyo nakora byose nkaca hariya ndagukunda, sibyo? Subizi? Ndabizi. Ngambabarira rero mugabo mwiza, ubureke natwe nzapfumba nishakira umukozi mushyiremo, ariko agenda dufumbirire hariya hantu. Ubwo urumva nk'umuntu w'umugabo nari nemereye ikintu, ubwo urumva ndaza kumusobanura ngo umubwire ko umugore yabyanze, mubwire ngo mama Habimana yabyanze. Nose uritegeka? Ariko ibaze ukuntu ugiye kugaragara muri rubanda. Nta kibazo, ntabwo aribo banshatse. Si wowe wanshatse se? Niba ntitegeka, ariko nawe ntiwitegeka kandi ntunantegeka, turumvikana. Niba nkubwiye ku kintu ngo tucyumvikaneho, ubutaha noneho nzajya nkora ikintu ntanakubajije niba ari Eh, utambajije nimara kubibona. Ariko umva nkubwire, unibeshye gake nkabimenya, wa mugabo we, tuzasigana umuruho. Ubwo niba wimana ubwatsi, niba wowe ukimana ubwatsi, reka nkubwire icyo nkubujije: ntuzanongere n'undi munsi kuvugira hejuru ndi kuvugana nawe. Uri kumva? Umenye ko ari igihe mugabo muri uru rugo. Ariko se Mana yanjye koko, Abanyarwanda ba kera bari bazi guca imigani. Ushushanya ihene kera ikavamo imbwa. Imbwa ninde? Imbwa ninde? Imbwa ninde? Imbwa ninde?